rero ijambo tugiye kwigana ni ijambo ritubwira ngo ubukwe bwera. Iki hano ninde utaza wifuza gutaha ubukwe? N'umwana mutoya ufite imyaka 4 iyo bamubwiye ngo hari ubukwe aza yifuza kubutaha. Turi kujyana kandi ikintu cya mbere yifuza ni ukubona abageni bari imbere kandi bambaye n'urushungi. Turi kujyana none tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo iki ubukwe bwera. Mwihame twizera nk'abadivantiste umunsi wa 7 muzareba mu gitabo cyitwa ibyo abadivantiste bizera. Ibyo abadivantiste umunsi wa 7 bizera ni ihame rya 22. Abitegura nabo baje baryiga. Turi kujyana ni ihame rya kangahe? Abafite icyo gitabo ni muze kurire mu kukireba. Ni ikigisha kivuga ngo ubukwe bwenza gute? Ubukwe bwera. Rero ubukwe bwera bwahanzwe n'Imana. Bumaze guhangwa n'Imana, Imana irabunogereza kandi ibuha umugisha. Imaze kubuha umugisha ibwira Adamu na Eva ngo ni mwororoke mugenze gute? Mugwirize. Niyo mpamvu natwe turahunga. Ariko ngo tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo iki ubukwe bwera. Rero nukuvuga ngo iri tegeko rimaze kujaho uhereye kuri Adamu, abo yabyaye n'abakurikiyeho bagendaga bakora ubukwe bwera. Ariko igihe cyaje kugera ubukwe burahinduka. Ubukwe burahinduka buranduzwa. Ariko tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo iki ubukwe bwera. Tuje mu gitabo cy'Abefeso ibice 5. Umurongo wa dore kuri 29 ngo ako 30 kuko turi ingingo z'umubiri we. Abefeso 5 umurongo wa 30. Kuko turi ingingo z'umubiri we 31. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakabiki umubiri umwe. 32. Ibyo nubwira bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Dusubira muri iyi mirongo. Kuko turi ingingo z'umubiri we. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakabiki bombi bakabiki. Umuntu azasiga inde abane n'iki n'umugore we iki akaramata. Ariko bageze hepfo baravuze ngo ubwo nubwira bwerekeranye na Kristo n'iki n'itorero rye. None ubwo turi buze nubiba bwerekera ubwo akaba ari ubwira bukaba bwerekeranye na Kristo n'iki n'itorero rye. None ari Kristo ari n'itorero ninde uri bube umugore? Ninde? Ndumva ibyo murabishoboye. Ubwo umugore arabitorero, Kristo abiki abo mugabo. Rero Kristo yasize se hehe mwijuru aza gucungura itorero hano kwisi. Turukujyana yego kugira ngo abantu bari kujujura amagambo kugira ngo nako mugakuremo kandi ndakumvise
nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata. Ati none umukobwa we ntasiga se uri gusiga se na nyina ninde? Yego. Ngako siko bimeze niko ndi kubyumva ari ako se akabazo none uvuga bigisha muri hano muwe mugashakira ibisubizo. Ngiye gukoresha iminota mikeya. Kubaza nyuma bya byiza. Mubaze nyuma. Ya, okay, mubaze nyuma. Ubwo turi kwiganira muri tubwira ngo iki? None se hano hari umuntu utazi kwandika hanga? Nta wananirwa iki? Nubwo atamenya kwandika ikinyarwanda, yakwandika mu cyongereza kugira ngo atibagirwa bakaza kumufasha ku kibazo. Ni uko ntekereza hano mu rubyiruko kabisa. yumva yandiki. Yandika ibyo barabafasha. Tumaze gusoma ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'iki n'umugore we akaramata. Ubwo nubwira ibyo tuvuga byerekeranye Kristo n'iki? Burya ni ukuvuga ngo ahangaha mwumva inshingano y'umugabo agiye gufata inshingano ya Kristo. Turukujyana namara gufata inshingano ya Kristo, umugore we afata inshingano y'iki? Yitorero. Murumva icyo kintu? Ngaho murebe ibyitorero rishinze gukora mu isi. Itorero rishinzwe kwamamaza iki? Ubutumwa bwiza. Rishinzwe kwamamaza ubutumwa bwiza. Kristo nawe ahagarariye iki? Itorero rye. Murukumva inshingano z'umugabo no guhagararira iki? Guhagararira umugore we. Kuko Kristo ahagarariye iki? Itorero. Tukwigana ijambo ritubwira ngo iki? Ubukwe bwe. Tuje mu gitabo cy'Itangiriro hari irindi jambo tuhasoma. Itangiriro hari ijambo turi buze kuhasoma. Cumi n'umunani hari ijambo ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba n'inyoni zo mu n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu ngo amenye uko abyita. Kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Umufasha umukwiriye yari ataragenza gute? Buryo ni ukuvuga ngo hari umufasha ubukwiriye umuntu n'utagenje gute? Iryo jambo muryumve neza. Ariko umufasha umukwiriye yari ataragenza gute? Imana yari ikigenza gute meze? Yari ikimushaka. Aha hantu haba hari izingiro rikomeye cyane. Hari umuntu aje yihuta agashakwa uwe Imana itaramumubonera, maze akagira ikibazo. Yamwiha Imana ikamubwira ati uwo wihaye si uwawe, mugutije umwaka umwe kuko ndamukugeneye mugatandukana cyangwa amezi. Umwe agasubira kwa nyina n'undi akaba kwa nyina, kubera ko wagiye gushaka umufasha Imana itakugenze gute? Itakugeneye. Iri jambo turasomye ngo ariko umufasha umukwiriye yari ataragenza gute? Yari ataraboneka. Tugeze ku murongo wa kangahe? Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura, arasinzira imukura mu rubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye kuri uwo muntu irihundura umugore imushira uwo muntu. Aravuga ati iyo ni gufa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata, bombi bakaba umubiri umwe. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata, bombi bakagenza gute?
bakaba umubiri umwe. Niyo mpamvu Pawulo yageze mu gitabo cy'Abakorinto turi kujyana avuga ijambo rikomeye cyane ngo kubwo kwirinda gusambana buri muntu agira uwe mugore kandi na buri mugore agira uwe mugabo. Turi kujyana kubwo kwirinda kugenza gute? Gusambana. Hano umuntu ibyo mvuze bimubereye ubwiru, wumvishije ijambo bwa mbere ubusambanyi ntashira urutoki hejuru. Harimo abana bato bafite imyaka 12 nababonye, nababwiye ngo nibinjire hano mu gitondo turi gutanya. Umuntu wumvishije iryo jambo bwa mbere ninde? Ndabona nta. Ariko Pawulo ageze mu gitabo cy'Abakorinto aravuga ati kubwo kwirinda gusambana buri muntu wese agira iki? N'umugore wese agira iki? None se buretse manze nakubwira ko abahungu benshi babyarira abakobwa n'abakobwa benshi bakabyarira iwabo. Turi kujyana icyo gihe aba yagize umugore we ahubwo yakoze icyaha cyitwa ngo iki? Gusambanya. Turi kwigana ijambo ritubwira ngo iki? Ubukwe bwera. Rero ubukwe bwera tubusanze mu Edeni, aho Imana ubwayo imaze kurema umuntu. Turi kujyana umuntu ahagarara hari, ubwo muntu ninde? Adamu. Inyamaswa zose zimunyura imbere zita amazina ngariko umufasha umukwiriye yaratarageza gute? Yaraturabone. Imana ikigenza gute? Ikimumushakira. Gihe kigeze rero uko yagendaga azita amazina, ngo muri Adamu igitekerezo kiraza ngo ariko ko mbona ni kugenda mbyita amazina, ariko ari ikigabo n'ikigore, ari ikigabo n'ikigore, ari ikigabo n'ikigore bimeze. Ubwo bwenge bwari butangiye gukora, maza agize icyifuzo Imana iramusinziriza. Imana igeze gute? Iramusinziriza. Ariko umusinziriza ngo mu rubavu rwe, mu mbavu ze ikura mu rubavu rumwe, imaze kurukuramo irumuremera mwiki? Mu mugore. Irangize kuremera nk'umugore ngo Adamu arabirinduka ngo akanakara kanje ni igufa ryo mu magufa yanjye, azitwa umugore kuko yakuye. Iryo ni Adamu wagenje gute? Warivuze. Ariko Imana yari iriho imushakira nanone umugore ukwiriye. Igitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi, reka dusome mu ijambo rigufiya. Rukwigana ijambo ritubwira ngo iki? Ubukwe bwera. Abakurambere n'Abahanuzi, urupapuro rwa 10 turebe 16, ngira nti ijambo rigufiya nza gusoma. Urupapuro rwa 17 niho turi gusoma kugira ngo twihute. Nyuma y'iremwa rya Adamu, Imana yaravuze ati si byiza ko umuntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Imana iha Adamu mugenzi we umufasha umukwiriye. Umufasha ugenze gute? Umufasha umukwiriye. Waremewe kuba mugenzi we koko, umwe nawe mu rukundo no mu bwumvikane. Umwe nawe mu rukundo naki? No mu bwumvikane. Eva yaremwe mu rubavu rwakuwe muri Adamu. Ntiyagombaga gutegeka umugabo ngo abe Eva yaremwe mu rubavu rwakuwe muri Adamu. Ntiyagombaga gutegeka umugabo ngo abe umutwe w'urugo cyangwa ngo akandagirwe munsi k'insuzugurwa, ahubwo ko baresha ngo akundwe kandi arengerwe n'umugabo. Eva yari ubuzima bwa Adamu bwa kabiri. Eva yari ubuzima bwa kabiri bwande bwerekana ubumwe bwa bugufi buri muri iyo sano, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuye. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Gushingiranwa kubaho n'abantu bose,
uyu ni umwe mu mihango ibiri Adamu yakuye muri paradizo amaze kugwa mu cyaha. Igihe abantu bamenye ubushake bw'Imana kandi bakabwubahiriza, gushyingiranwa kuba umugisha. Igihe abantu bamenye ubushake bw'iki kandi bakabwubahiriza, gushyingiranwa kuba iki, maze abantu bagakomeza gukiranuka no kugira umunezero, ubuzima bw'imibiri yabo bukarushaho kuba bwiza, bakunguka ubwenge kandi bakarushaho kuba intungane. Kandi bakarushaho kugenda guteka. Ni ukuvuga ngo iyo barengeye muri gahunda y'Imana, ubuzima buzira umuze, kandi bakaba intungane, kandi bakaba inyangamugayo aho batuye, bakaba imfura aho bagenda, kandi abana bazabakomokaho bakagira amahirwe mazima, kuko no gushyingiranwa kw'ababyeyi babo kwarengeye muri gahunda nziza, kandi kwakozwe muri gahunda nziza mu buryo bwo kubaha Imana. Turi kujyana. Ariko reka manze nababwire, uzi gukora ubukwe umunsi wa none mu gitondo mukabyuka mu Rwanda, munyumvire iryo shano, munyumvire iryo shano. Ibyo rero bikomoka ku mahitamo y'umuntu. Bikomoka kuki? Umuntu niwe ugiramwo amahitamo meza cyangwa mabi. Uzi kumara gushingiranwa n'umuntu mu gitondo akakubwira ngo mbese wanshatse utanzi, ntiwarunzi, ntiwandongoye unzi, uje kunkura iwacu wa muhungu, ntiwarunzi, ati ndaringu, none urashaka iki? Wa mukobwa uje kunyemera, ntiwarunzi, ati ndaringuzi, none ikibazo ufite n'iki? Emera rero wanshatse ugenze gute. Niyo mpamvu kwitonda gukwiriye kubaho. Turi kwigana ijambo ritubwira ngo iki? Ubukwe bwera. Rero ubukwe bwera nta handi buhera, turi kujyana, buhera hasi iyo usimbutse intambwe imwe burapfa. Turi kwigana ijambo ritubwira ngo iki? Ubukwe bwera. None se ko dusanze ubukwe bwera bwarahanzwe n'Imana, kandi dusanze bugomba kubakirwa mu kuri no mu bwumvikane, ikibwanduza cyo ni iki? Bwahanzwe n'Imana, kandi dusanze umugabo n'umugore, ubwo ari ubwiru bukomeye byerekeza kuri Kristo ni iki? Ni itorero rye. Dusanze rero ubukwe bwarahanzwe n'iki? N'Imana. None ikibwanduza ni ikihe? Ikibwanduza ni ikihe? Rero ikibwanduza ni icyambere. Ubukwe bwa mbere bupfira mu irambagiza. Ubukwe bwa mbere bupfira hehe? Umusore akaba ari aha ngaha ari umuririmbyi, umukobwa akaba ari aha ngaha ari umuririmbyi, maze igihe kikagera bakumva bakeneye kuzagenza gute? Kuzabana. Umusore akavuga ati nzabana nandera, akaba kubitiye ku mukobwa nyirakanaka, amukubise ikinyoma cyambere, akubitiye ku wa kabiri, akubitiye ku wa gatatu, maze yamara guhetura batanu, ati muri batanu sinzabura n'umwe. Ariko se bombi bakwemereye icyarimwe. Urukumva ubukwe bwa mbere bwapfiriye? Kumva ubukwe bwa mbere bwapfiriye? Ngicyo ikibazo cya mbere. Ngicyo ikibazo cya mbere gikomeye cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kugira ngo ubukwe bwera tumenye uko busobanuye, icya mbere abasore mukwiriye kumenya uko bitangira. Icya mbere ni uko ubura umusore uri iwanyu ukavuga ngo urakuze, sibyo? Ahasigaye ukeneye kugenza gute? Kubaka, ukeneye gushaka urugo. Intambwe ya mbere ukwiriye kumenya ni intambwe ya mbere ivuga ngo kurambagiza. Ariko ubuje kubwira batanu ushaka iki, sibyo? Ahubwo genda wicare, numara kwicara hano turi mu iteraniro, reka mbwire Faustin haguruka uraranganye hano muri ayo maso, witegereza abakobwa barimo, uyitegereza, sibyo? Ubwo rero ukimara kubitegereza ntiyababonyera mwese,
ubwo umutima wawe ufite aho uzagenza gute, aho uzagwa. ubwo amaso ye namara kugira aho azagwa, azagenda atekereza aze kugenzura imibereho ye. turi kujyana, aje kugenza gute, kugenzura imibereho. azaba yakubwiye? ntabwo azaba yakubwiye. namara kugenzura imibereho ye, narangiza gushima, atera intambwe aje kumubwira ibyo agenza gute. namugaye azamubwira, namara kumugaya azavuga turiya nubwo nari namukunze ariko nakurikiranye wapi, ibi bivuyemo sinkiri kumwe nawe. yongera azahagarare, burya ntibakababeshe, umanza washimisha amaso. wamara gushimisha amaso ukongera ugatera intambwe, sibyo? ukavuga turiya rero kuko nagenze bikaba byananiranye kanje kureba nturiye, akaba aravuze ati noneho nturiye, nawe akagenda akagenzura akavuga ati noneho ibyo nashakaga ndabibonye. yamubwiye? abasore ikibazo mufite muri iki gihe ni uko muvuga mutaragenzura. ngicyo kibazo kiri kwica amakuru ya none. turi kujyana, ni ukuvuga ngo bavuga bataragenza gute, bataragenzura. uwo mukobwa akabaho waramubwiye agategereza agaheba, akaja gushiduka waragiye ahandi kandi waragenje gute, baramubwiye. murumva ibyo bibazo bikomeye cyane. ubwo iyo akoze ubukwe, ubwo bukwe buba bukiri ubukwe bwera, ahubwo yabuvanze n'ibyaha bikomeye cyane. ibyo ni ibyaha rero bikomeye cyane, kandi ngo icyo cyaha abantu benshi bazakibaza, turi buze kubigeraho. ubwo twatangiriye hasi, aho hasi mwahabonye. turi kwiganira muri tubwira ngo iki, ubukwe bwera. reka mbabwire rero, ubu bukwe bwera nibutangira butyo buzahirwa n'Imana, kandi nta musore uziteranya n'abakobwa 6 cyangwa 2. hoya, kuko iryo azaba ari iki, ari ibanga rye. ni ibanga rye. niyo mpamvu muzasoma mu gitabo cy'inama zigirwa itorero ngo hari impamvu itorero rikonja rikagira intege nke nk'amazi. ni umwuka w'amazimwe mu itorero, ni umwuka w'iki rero. umuntu ugenda akabwira abakobwa 6 7, umwuka w'amazimwe uba wacanye. uye ngo uzi kanaka mbwira ngo nuwa kanaka nuwa kanaka nuwa, uretse nubwira umukobwa umwe uzagikije ko 6 babimenye, none nubwira 5 20 bazaba babimenye, sibyo? nguko uko bimeze. ariko turi kwigana ijambo ritubwira ngo ubukwe bugenza gute. twasanze turi kuvuga ngo icyanduza ubukwe bwera niki. ibyo bintu ndahandi bihera mu irambagiza. kandi dusome igitabo cy'inama zigirwa itorero umugabane wa 2. inama zigirwa itorero umugabane wa 2, hari ijambo turi buze gusoma. inama zigirwa itorero umugabane wa 2, hari iri jambo ritubwira ngo ya 5 niho ndi buhere. hari iri jambo ngo gushingirwa nibyo bibasha kuresha no guhindura ubugingo bwanyu muri iyi si no mu isi izaza. gushingirwa nibyo bibasha kuresha no guhindura ubugingo bwanyu muri iyi si no mu isi izagenza gute. uwo mukristo nyakuri ntazareka ntazerekeza imigambi ye muri ibyo. umukristo nyakuri ntazerekeza imigambi ye muri ibyo ataramenya yuko Imana ibyemeye, ataramenya yuko Imana igenze gute. gushingirwa nibyo bibasha kuresha no guhindura ubugingo bwanyu muri iyi si no mu isi izagenza gute. ubwo bigomba kuresha bigahindura ubugingo bw'abantu muri iyi si no mu isi izagenza gute. ngo uwo mukristo nyakuri ntazerekeza imigambi ye muri ibyo ataramenya yuko Imana ibyemeye, ataramenya yuko Imana igenze gute. mbere yuko ugomba gutera iyo ntambwe ugomba kumenya yuko Imana igenze gute, ibyemeye. Imana ibyemera gihe ki,
turi kujyana. Ibyo nabyo ugomba kumanza wabimenya. Imana ibyemera gihe ki. Reka mbabwire ingingo eshatu, numara kuzisuzuma uzamenye ko Imana yabyemeye. Uvuga ati Imana inyemerera gutera iki intambwe. Iyi ngingo ya mbere ni ukuba wujuje imyaka y'ubukure. Ingingo ya mbere ni ukuba wujuje imyaka y'iki y'ubukure. Numara kumva wujuje imyaka y'ubukure uzavuga ati ngeze igihe cyo kugenza gute cyo gushingirwa. Ikindi cya kabiri ni ukuba ufite imbaraga. Ufite iki? Izo tuvuga ni imbaraga zo gukorera umugore ugiye gushaka n'abana muzagenza gute muzabyara. Ikindi cya gatatu ni imbaraga z'ubwenge. Imbaraga z'iki? Kuko Bibiliya iravuga ngo ubwenge nibwo bwubaka iki? Nibwo bwubaka urugo. Igihe rero wumva utaragira imbaraga z'ubwenge ntabwo ukwiriye kubaka, kuko nuje gushingirwa udafite ubwenge urwo rugo ntiruzobaho. Icya mbere uzaba udafite ubwenge bwo kumanaginga ibibazo bizaboneka. Tuzomenya uko uzifata kwa sobukwe, nuhura na nyoko bukwe ntuzomenya uko uzabyifata, nuhura n'abaramukazi bawe, nubyara ntuzomenya uko uzorera abana, mu bandi bagabo ntuzomenya uko bimenze, bazoza bare batiwe kiraye. Ibintu nk'ibyo aba ari ikibazo gikomeye cyane. Ibintu bingahe? Bitatu. Icya mbere dusanze ari ikihe? Imyaka y'iki y'ubukure. Icya kabiri dusanze ari iki? Imbaraga. Niki? N'ubwenge. Ushobora kuba udafite imbaraga ariko ufite ubwenge. Turi kujyana. Wicara hano ugakorera imirimo yawe mu isi yose. Ubwo bwenge bwawe ariko nubwo udafite ingufu zaterura iki cyuma, ariko ubwenge bwawe akaba ari iki? Ari buzima. Ubwenge bwawe akaba ari buzima. Sibyo? Ushoboye kubaka urugo rukagenda neza atari ngombwa ko wikorera ikintu ngo ugishire ku mutwe. Sibyo? Ibyo ari byo byose ushobora kuba mu mutwe, ibyo ari byo byose bitameze neza, ariko wenda ukaba waje muri company, sibyo? Ugakora urugo rukabaho. Ubwo aba ari cyo byagenze. Abantu bose se bari ku kigero kimwe. Oye, ariko icya mbere ni imyaka. Ikija kibabaza rero muri iki gihe cya none, hari indi ngorane ikomeye cyane. Nuko abantu bari kumenya ubwenge, bakamenya ubwenge bifuza gushaka, kandi imbaraga z'ibitekerezo zitarakomera. Imbaraga z'ibitekerezo zitaragenza guteza, zitarakomera. Umuntu akananirwa ishuri ngo agiye gushaka. Sibyo? Kananirwa ishuri ngo agiye kugenza gute. Icyo kintu kija kimbabaza mu buryo bukomeye cyane. Nta mukristo wari ukwiriye gutekereza ibyo bintu. Imana yaramuhaye amahirwe. Sibyo? Reka mbabwire, ibyanditswe byera mu gitabo cya Kugana Yesu muzahasanga harimo ijambo ritubwira ngo ubukristo. Turi kujyana. Ubukristo ni ubukristo. Ntabwo ubukristo butugira abanyamusozi cyangwa ngo butugira inkorotanyi, ahubwo butugira abakristo koko. Abanyamusozi murabazi? Abanyamusozi ni ba bantu baba bari mu isi, reka ngo ni isi itazi, mu giturage kimwe kidashobora kumenya ibintu bije imbere cyangwa ibisubira inyuma. Muzokunda bakunda gakoresha ijambo tukiririya ngo uriya no muturage, ariko ndatekereza no muri Amerika nta muntu babwira ngo uriya no muturage. Tekereza ko nta giturage cya Amerika twabona ku buryo bavuga ngo ntago bazi systeme y'igihugu kundi bihagaze, ahubwo buri wese bimugeraho. Ariko tukiri muri Afurika umuntu yaturukagira bakavuga ngo yemwe nguriya ngo aturutse mu cyaro iriya mu misozi. Ariko ubukristo waba utuye mu cyaro cya nyuma, turi kujyana, undi agatura mu mujyi, ubukristo bubashira hamwe. Kuko ibyo mwizera bigenze gute? Ni bimwe. Mwizera Imana kandi mukizera na Yesu Kristo. Rero ahangaha dusanze ngo gushingirwa nibyo bibasha kuresha no guhindura ubugingo bwanyu muri isi no mwisi zato. Umukristo nyakuri ntazerekeza imigambi ye muri ibyo ataramenya yuko Imana igenze gute. Uya ugomba kumanza wisuzuma, ese Imana irabyemeye? Ese iki nicyo gihe ngiye gutera intambwe? Ubwo rero twavuze ati se kugira ngo Imana ibyemere ni gute? Hari intambwe eshatu zibanza, ni ukureba kukuze, turi kujyana, kandi ko ufite imbaraga z'ubwenge.
n'ufite n'ingufu zo kuzakorera iki. Dukomeze twihuta rero ngo nzabasha kuba ari we wihitiramo, ahubwo aziyumvamo yuko Imana ariyo kwiriye kumuhitiramo. Buri muntu akwiriye kumva niba yabasha kwihitiramo ari we ubwe cyangwa ko Imana ariyo ibasha kugenza gute. Ntidukwiriye kwinezeza ubwacu kuko Kristo atinezeza ubwe. Ntidukwiriye kugenza gute kuko Kristo atagenzaga gute. Ntabwo Kristo yinezeza ubwe. Buriya reka mande nababwire, tukihitiremo ahubwo uzabanze wareba niba Imana igenze gute, ibyemeye iguhitiyemo. Bose umuntu yamenya gute ko Imana imuhitiyemo? Ibyo turi buze kubireba. Hari ingingo zakwereka ukavuga ngo Imana impitiyemo. Ntawanyemerera mvuze yuko umuntu uwo ari we wese akwiriye gushingirwa uwadakunda. Ibyo ntibyakunda, ibyo byaba ari icyaha. Ariko kugira ingeso yo gupfa gutekereza no gushaka kwinezeza mu buryo bworoshye ntibikwiriye, kuko bijana umuntu kukurimbuka. Bijana umuntu kukugenza gute? Bijana umuntu kukurimbuka. Imana ishaka umutima wose n'urukundo rusesuye. Imana ishaka umutima wose n'urukundo rugenze gute? Buryo umuntu avuze ngo azashaka uwo adakunda ngo icyo cyaba ari icyaha. Turukujyana. Ahubwo ugomba gushaka uwo ukunda, ariko ukareba ko Imana igenze gute? Ibyemeye. Abagamize gushingirwa bakwiriye kuzirikana ingeso n'imimerere y'urugo bagiye gushinga ubwo bazamara guhinduka ababyeyi. Ubwo bazamara kugenza gute? Ariko baretse manze nababaza. Ngaho mbwira byemve. Hagorora. Ariko uri muri telefone uri kwandika. Ya. Ngaho mbwira rero nk'ubu urashingiye ubyaye abana babiri. Sibyo? Bari bugusaba amadayipa. Hone se ko kandi wenda uraje ukoresha amakarita ane ku kwezi. Ko waguraga telefone y'igihumbi ibihumbi bibiri uzongera kuyigura. Zagura Android. Burya rero nibyo nshatse kukubwira rero. Nukuvuga ngo rero nuja mara gushaka ukifuza kugendera muri bya bindi wahoze mu kera, urugo ruzasenyuka icyumweru kitaraye. Turukujyana icara rero. Nukuvuga ngo burya ibyo bintu ukwiye kubiteganya. Ese ko ngiye gushingirwa ejo zabyara, sibyo? None ko nagendaga buri munsi tarasa amafaranga yanjye yihorera mu kirere, nimara gushaka bizakomeza bite? Turukujyana. Ngaho ikibazo rero kigera wamara gushingirwa udafite imbaraga z'ubwenge. Turukujyana kubera wagize ngo amazi aracyari yandi, wamenyereye kubaho muzeha kari wawe utamuhereza n'igihumbi ngo mufatanye kwishura inzu, wamenyereye ko bire y'amazi zakaba ari uyishura, wamenyereye ko amafaranga yose umara kuyakoresha ati papa ati wampereza 200 ko yanshiranye kayaguha. Umukobwa yamara kugera yakubwira Tomazi yashize ati nawe ujya kwishura, ati umuriro wangiye, ati mbese wewe wishura maze ikabira bicanze, yakubwira kabiri ubwa gatatu kamukubita naniza mu gitondo kajwa kubera hari ikibazo cyakende gutera. Turukwiganira ijambo ritubwira ngo iki kwebwera. Rero abagamije gushingirwa bakwiriye kuzirikana ingerezo n'imimerere y'urugo bagiye gushinga ubwo bazamara guhinduka ababyeyi, bazagerwaho ibyiringiro bikomeye. Kuri bo niho hazaturuka urugero rukomeye rw'imibereho y'abana babo muri iyi si n'umunezero wo mu isi izaza. N'umunezero wo mu iki? Wo mu isi izaza. Ubwo rero ikintu cya mbere cyanduza ubukwe bwera turukujyana no gushingirwa batujije iki? Imyaka y'ubukure. Badafite n'iki? Imbaraga z'ubwenge n'iz'umubiri zo kubasha gukorera iki? Urugo. Ikindi gikomeye cyane,
ikindi gikomeye cyane, gushingirwa utarageza igihe nabyo bisenya urugo. Nabyo bigenza gute? Bisenya urugo. abantu baheze mu ntuza ibibazo bisa naho byageze bitya ubwo rero byabanize byinshi. Ngaho noneho ubwo tugeze kuri iyi ngingo, reka noneho mbemerere babaza n'udukuko byabagoye. None bagize ibibazo. Ngaho mubaze. Ni ukuvuga ngo ngaho tanga icyifuzo. bitewe n'uko kameramani ari gufata bino byigisho kugira ngo wigishe none usoza ubwibazo bibone kubazwa kugira ngo nabira byigishwa uburyo ufatwa hariya abandi benshi bazabireba natwe hatarimwo ibibazo. Uko ni ukuri kuzuye. Ubwo rero navuze ngo bandike, ntekereza ko mu minota natangiyeho ntararenze. nanjye nanditse reka. Ubwo rero gushingirwa imburagihe ni ugushingirwa igihe kitaragera. Turakujyana igihe kitaragera, utaruzuza imyaka y'ubukure, ibyo twamaze kubibona. Ikindi gikomeye cyane turakujyana cyica ubukwe ni ukurambagiza nijoro. Kurambagiza byari ngo icyo ni icyaha gikomeye cyane, kandi iyo ngeso abasore bo muri iki gihe barabikora. Abasore barabikora. Rero wa mukobwa we, nubona umusore aje iwanyu saa 4 z'ijoro ababyeyi bamaze kuryama, uzamubwire ati byanditswe byera ntabwo bibyemera, bigusubiye bizaza ari ku manywa. Ibyo turabisoma. Byanditswe byera ntabwo bitwemera kurambagiza ryari nijoro. Katurebe iryo jambo mu gitabo cyitwa ubutumwa ku basore. Kurambagiza nijoro ntibigenze gute? Ntabwo byemewe. Inama zigirwa itorero volume ya 2 ku rupapuro rwa 15 twasoma. Inama zigirwa itorero ku rupapuro rwa 15, reka nkubwire ngo ni cyo cyigisho wa kabiri. Ni icyigisho cya mbere kivuga kurambagiza uwo muzubakana urugo. Ubwo kurambagiza nijoro ngo ntibigenze gute? Ntabwo byemewe. Ku rupapuro rwa 15, abamarayika ba Satani babana n'abamara igihe kirekire barambagiza nijoro. Ya 15. Abamarayika bande? Inama zigirwa itorero volume ya 2. Abamarayika ba Satani babana n'abamara igihe kirekire barambagiza nijoro. Yaba amaso yabo yarahumuwe, babashije kubona marayika wandika amagambo n'imirimo byabo. Bica amategeko y'amagara mazima n'ikinyabupfura. Bica amategeko y'iki? Kandi bakica n'iki? Ikinyabupfura cy'ababyeyi baba bamaze kukiriba. Iyo umubyeyi agiye kumva nijoro niho mwicaye. Turukujyana aravuga ati se ko narinzi ko uyu musore yari umukristo kandi ibyo nibi. Ariko uzi kumara amasaha 2 umuhungu n'umukobwa bicaye nijoro cyangwa bari mu muhanda nijoro? Nta muhungu w'umukristo nta n'umukobwa w'umukristo wari ukwiriye gukora ibyo ngibyo. Twari dukwiriye kuba abantu bagira ikinyabupfura, abantu bafite ubwenge. Rero ngo bamara igihe kirekire barambagiza, bakaba bari kumwe n'abamarayika bande ba Satani, kandi bari kumwe na Satani ubwe. Kandi nanone bakaba bica gahunda y'amagara mazima. Cyo ni icya kabiri. Ubundi ni ikinyabupfura kikagenda. Ikinyabupfura kikagenza gute? Rero uruhande ruri ku bakobwa n'iki n'abahungu. Ibyo byose mugomba kubyumva kimwe. Wabona musaza wawe yateshutse ukamubwira ngo cyose ko twizera. Ahubwo niba hari ibyo tuganira tugomba kubiganira ari ku manywa. Kubiganira ryari? Kuko ijoro hanze ngo hazaba imbwa n'iki? N'abakunda kubesha kandi bakagenza gute? Bakabikora.
hano baranditse ngo byanezeza birushaho kureka amasaha yo kuja guhendahenda mbere yo gushingirwa akazakoreshwa mu mibereho y'abashingiranye. Amasaha yo kuja kugenza gute akazakoreshwa ryari? Mu mibereho y'abagenza gute? Ariko surajya guhendahenda kugira ngo imico ihinduke. Urumva icyo kintu? Niba wa musore wakunze umukobwa ukagenda wakagaruka akakubwira kurikije imibereho yawe turi kujyana, iyi mibereho yawe niyanjye ndiyaza kubaka iki urugo, kandi iyo ahubwo ikibazo gihari ni ukubeshanya. Kugenza gute? Kubeshanya. Kavuga ati uyu muhungu ko aje kumbwira ni mwanga aho nari niteguye sinzamubura nkabura hose, ugasanga icyo nacyo cyagenze gute cyabaye ikibazo. Maze ugasanga mu itorero ry'Imana abasore batakibwizanya ukuri atari abakristo, ugasanga ni abanyamahomvu gusa. Iki turi kwigana ijambo ritubwira ngo iki ubukwe bwe, ariko twasanze hari ikigenza gute, hari ikibwanduza, siko twabisanze. Ubwo rero kuri uyu murongo twasanze nanone ibi bidakwiriye, twasanze bitagenze gute kurambagiza ryari, ntabwo bikwiriye. Ntabwo turibuze dusoma amasubi menshi, wenda turayasoma muri gahunda y'ibibazo. Hari irindi jambo rikoreshwa ryitwa ngo gutendeka. Gutendeka murabizi? Mu cyongereza muja mubivuga no mu bifaransa mushobora kubivuga. Ngo ba girlfriend, ba boyfriend, ibintu nk'ibyo. Abo ngabo ni abagore bibanga. Ubundi nje niko mbyumva, kandi ni n'abagabo bibanga. Abo niko biri. Abo rero mu bana b'Imana ntabwo byari bikwiriye kubaho. Nja ntangara mfite akana gatoya gafite imyaka 5 n'itandatu, ndagenda nkamubaza ariko nawe ufite boyfriend? Yego ndamufite. Mumbwire ibyo bintu, mumbwire ibyo bintu biteye agahinda. Rero turi kujyana, biteye agahinda, birababaje mu bakristo. Umuntu yari akwiriye kugira boyfriend we yararambagijwe, ariko ataragenza gute, atarashingirwa. Kavuga turiya ni inshuti, ibyo bikamenywa n'ababyeyi ati uriya yararambagijwe, baramuturiye. Ariko uzi kugira ngo abantu bamenye ngo ufite inshuti kandi nawe ubwawe utayizeye. Mumbwire ikibazo gikomeye, abantu bose bakaba bazi ngo kanaka ni inshuti ya kandi nawe utagenze gute, utayizeye. Mu gitondo wakumva abandi batuye. Icyo kibazo abasore b'abahungu n'abasore b'abakobwa kirakomeye cyane. Mu bana b'Imana ntabwo cyari gikwiriye kubamo. Ubwo ngubwo ngewe cyakora wenda mu bibazo muri buze kubimbaza abandi badufashe kubisubiza, mbifata nk'uburondogozi. Twasanze ngo tugomba kwiha ikinyabupfura. Wumva igihe cyawe kigeze ukavuga ati igihe cyanje kirageze, ahasigaye ngiye kuzashaka uzambera umugore. Kuko birumvikana umukobwa we agomba kubikenera, kuko atarabona uza kumubwira wakicecekera. Avuga ati nubwo igihe cyanje kigera ariko sinari nabona unshaka, ngize amahirwe ngamubona, igihe cyanje kirageze, nagenza gute, nakwemera. Bimaze ko bimeze. Umukobwa, hari umukobwa arumva ngo yagiye kurambagiza, noneho nabo bafite ikibazo cy'abarambagiza n'abatarambagizwa. Baragifite. Urukumva rero aha ngaha niyo ntambwe ya mbere. Rero gutendeka nabyo ni bimwe mu byangiza ubukwe. Musome ku rupapuro rwa 16 inama zigirwa itorero. Rupapuro rwa 16. Hari ijambo ingiravuga ngo ingesi dakwiriye. Ingesi itagenze gute? Gukinisha imitima ni icyaha kitagira uko kingana mu maso y'Imana yera. Gukinisha iki? Ni icyaha kitagira uko kingana mu maso y'iki? Y'Imana yera. Basore reka mbabwire b'abahungu, iki ni icyaha mukwiriye kwirinda.
tugakinisha umukobwa umubwira ngo uramukunda uzamujyana kandi igihe cyawe kitaragera kandi utanabifite mu mutima, ari ukugira ngo umubeshe numara konona ubusugi bwe umutega hariya. Abakobwa nabo bagaseka imbere y'ibikomeye, imbere y'ibikomeye. Muje mwibuka ko ibyo bihe mutazongera kubibonaho. Uwo musore akaza akakubwira ngo ndagukunda, nawe ukavuga ati ngize umugisha mbonye umusore tuyi namukundaga we, turukujyana. Ariko we muri gahunda yafite adakeneye kubaka, turukujyana. Adakeneye kugenza gute? Adakeneye kubaka, ahubwo ari ukuzambya gusa. Rero tugomba kwitonda, tugomba kwitonda gukomeye. Ngaho ubukwe bupfira rero, ugasanga mu itorero nta bahungu b'abakristo barimo, nta n'abakobwa b'abakristo bagenze gute barimo, kubera icyo cyaha cyo kugenza gute, cyo gukinisha umutima. Burya wakagiye ukabwira umukobwa ngo uramukunda, irigeretse hari ukumubwira ati ubyemeye wazambera umufasha. Yabyemera akaba utagiye kongera gutegereza indi myaka 10, kuko ahigwa imyaka 10 wayimaze umugenzura. Imyaka 10 wayimaze umugenzura, ugiye kumubwira weho ntacyo ushigaje, ahubwo we n'umutwaro ugiye kumwikoreza. Wamara kumubwira rero, nawe yaba ari umukobwa ufite umutima akakubwira ati urakoze wabitekereje, ugenda nanjye ngiye kugenza gute kubitekereza, ukazasigara utegereza igisubizo zagenza gute azaguhereza. Agushubije no mu munsi umwe wenda yaba yarakwiteguye nawe yarakugenzuye, akakubwira ati nubwo umbwiye nanjye nari maze igihe kirekire ngenza gute gutekerezaho, iyi nanjye nari narakurambagije kandi wabushubijwe kuko ndubugiye kuruwa. Ariko ushobora kuba umutunguye atarakwiteguye, akakubwira ati genda rero wafashe igihe kirekire untekerezaho nanjye ngiye kugenza gute. Ariko reka mbabwire, icyaha gikomeye gituma ubukristo bupfa ngiye iki muri iki gihe, nuko ugenda ubwira umukobwa ngo ndagukunda akabaha gutegereje, kandi nyuma y'umwaka umwe ushobora kugira ngo ukabwira undi nawe nyuma y'umwaka undi ukabwira undi, ukazaja gushingirwa warambagije abakobwa 10. Subwo wa undi warambagije mbere akabona uragiye mu itorero azasigara kwizeye nk'aho uri umukristo? Ntabwo ibyo bishoboka. Ngo gukinisha imitima ni icyaha kitagira uko kingana mu maso y'Imana. Nyamara bamwe bakunda inkumi bakazikundisha, hanyuma bakagenda bakibagirwa amagambo bavuze yose n'amaherezo yayo. Bakibagirwa amagambo bagenze gute niki, babona undi bakamubenguka, bakavuga amagambo ahwanye nk'ayambere, bakamugira nk'uwambere. Murumva urwo rugendo? Iyo ngeso yigaragaza mu mibereho yabo bamaze gushingirwa. Iyo mibereho iyo ubwo twibagiwe wenda ku bantu bagiye baza batandukanye, tubagiye kurangira ahantu wenda hari ubwiherero. Okay. Ni hasi umanutse hariya twinjiriye, ukinjira ujya hariya abantu usaba niba arakorera gutanira amatari hano mbega reka kodoro iri ruhande, ugiye mu ruhande rwa hano ndetse n'umuza abakobwa, ugiye mu ruhande rwa hano ndetse n'umuza abagabo. Ende naho hasi ni hasi muri flora ya mbere niho hano mbese. Iyo ngeso yigaragaza mu mibereho yabo maze iyo ngeso yigaragaza mu mibereho yabo bamaze gushingirwa. Iyo ngeso yigaragaza mu mibereho yabo bamaze kugenza gute, ugasanga bamaze gushingirwa ya ngeso bari bafite barayikomezanije, kuko bamenyereye kubesha. Umugore wewe yazanye kandi amukunda agakomeza kumubesha, ugasanga agenda ashaka iki, abandi bagore, shaka abandi bagore, shaka abandi bagore. Uwo muntu abazubaka nukubera ya ngeso yo gukinisha imitima, ingeso yo kubesha, akibagirwa amagambo yavuze. Ubu Kristo bwe ni ubu Kristo bukemanga. Kristo bugenza gute? Abo ni busanga rero nyuma y'icyumweru kimwe amako yamaze kuba, kuko yamenyereye kubesha, yabishingiye atabyiteguye, hasi ukabona baratanye, ejo yazana undi ukabona baratanye, ukabona mu itorero hagwiriye abakobwa benshi batandukanye n'abagabo n'abahungu benshi batandukanye n'abagore.
hepfo ngo gushingirwa konyine ntigutera ubwenge bujahagurika gushikama ngo bukomere kandi bube ubw'ukuri mu ngeso. Oya, barambirwa gukomeza gukiranuka, barambirwa gukomeza kugenza gute, maze intekerezo zanduye zikigaragariza mu mirimo yanduye. Mbega uburyo ari ikintu cy'ingenzi yuko abasore bakenyera cyane mu bwenge, bagenza gute, kandi bakitondera ingeso zabo kugira ngo Satani atabashuka akabavana mu nzira yo gukiranuka. Umusore wishimira kubana no kuzura n'inkumi ababyeyi bayo batabizi, ntabwo aba yikoreye ibikwiriye bya Kristo cyangwa ngo abe abikoreye ababyeyi bayo. Iri jambo turi kuryumvikanaho. Uwo musore wishimira kubana no kuzura n'inkumi ababyeyi bayo batabizi, ntabwo aba yikoreye ibikwiriye bya Kristo cyangwa abikoreye ababyeyi bayo. Mu gihe bavugana udukuru kandi bagahurira mu rwihisho, kandi bagahurira hehe, uwo musore abasha kumushuka, maze yakora atyo akaba atakibashije kugaragaza ingeso nziza no gukiranuka k'umutima umwana w'Imana wese akwiriye kugira, kugira ngo basohoze imigambi yabo. Bahemuka ku mugaragaro, bagateshuka inzira ya Bibiliya, maze bakigaragaza ko atari abanyakuri kuba bakunda, kandi bagaragaza kubabera abarinzi bakiranuka. Uko kwishingira ko mu rwihisho ntikuba guhuje n'ijambo ry'Imana. Uko kwishingira kwa hehe tiguhuje n'ijambo ry'iki? Yewe dore amakwa amaze kuba menshi ababyeyi tutazi. Murumva ayo makwa? Maze bagakunda kwihurira ahantu hahehe hibanga mu rwihisho. Ubu rero byarateye ibyongereza n'ibyanyu, ubu utuzi ni twinshi. Muranyaruka wagera hariya ati haroti nsanga hano hoteli ibiri hariya, maze mukagenda mukaja guhinguka mu masaa 6 mu masaa 5 mu masaa 4 ngo muvuye gusura kandi muvuye gukora ubukwe bwo mu rwihisho. Hano niko babubwize ngo ni ugushingirwa ko mu rwihisho. Reka nsubire mu iri jambo turyumve neza, turyumve neza. Uwo musore wishimira kubana no kuzura n'inkumi ababyeyi bayo batabizi, ntabwo aba yikoreye ibikwiriye bya Kristo cyangwa abikoreye ababyeyi bayo. Mu gihe bavuga n'udukuru kandi bagahurira mu rwihisho, bagahurira hehe, uwo musore abasha kumushuka, maze yakora atyo akaba atakibashije kugaragaza ingeso nziza no gukiranuka ku mutima w'umwana w'Imana wese akwiriye kugira, kugira ngo basohoze imigambi yabo. Bahemuka ku mugaragaro, bagateshuka inzira ya mbere ni ya Bibiliya. Bateshutse ku nzira yaki? Kuko babujije kugenda nijoro no kuganira nijoro no kurambagiza nijoro, maze bakigaragaza ko atari abanyakuri kuba bakunda, kandi bagerageza kubabera abarinzi bakiranuka. Uko kwishingira ko mu rwihisho tikuba guhuje n'ijambo ry'Imana. Uko kwishingira kwa hehe tikuba guhuje n'iki? Ijambo ry'Imana. Mureke rero tuba abakristo, ibyo bintu tubihagarike. Tugenze gute? Ibyo bintu tubihagarike kuko bitemewe n'Imana, ntago byemewe n'ijambo ry'iki. Turasoma ku rupapuro rwa 16 nanone isubi ya 3 twihuta. 16 isubi ya 3 hari ijambo ngo ni hepfo, ijambo ritoya ni ijambo rivuga ngo uyobora umukobwa amuvana ku nshingano ze akamukura ku bitekerezo by'inama y'Imana no ku itegeko ryo kumvira no kubaha ababyeyi be, ntaba ari umunyakuri mu masezerano yo gushingirwa. Ntabwo aba ari umunyakuri ku masezerano yo kugenza gute. Ntukibe ni itegeko ryanditswe n'urutoke rw'Imana ku bisate by'amabuye. Nyamara se ni kangaho urukundo rwihishe mu buryarya rukoreshwa maze rukabyihorerera. Bahendahendesha uburyarya
bakaganirira mu rwihisho kugeza ubwo urukundo rw'utazi iyo biva n'iyo bijya ntanamenye n'amaherezo y'ibyo rutakiri ku babyeyi be akitanga nk'ugendana ingeso mbi kandi atamukunze. Bibiliya iciraho iteka uburyarya bw'uburyo bwose. Bibiliya iciraho iteka uburyarya bw'iki? Uwo musore abakoze icyaha cy'ubujura. Tegeko riravuga ngo ntukagenze gute? Abashimisha umukobwa we, ashimuse, aba yibye umukobwa w'abandi, akamushukashuka, akaba amukuye mu nzu iwawe, mu muryango, baranyarutse baragiye. Turakujyana maze akaba agiye guhemukira Imana, akaba ahemukiye n'ababyeyi, ngo n'umukobwa nawe ngo akishora muri ibyo k'impumyi itazigana, itazi iki, kubera ka karemi kamukuruye. Rero hari inshingano y'abasore. Inshingano y'abasore ni ukumvira ababyeyi. Inshingano y'abasore ni ukumvira iki? Ibyo muzabisoma mu nama zigirwa itorero ku rupapuro rwa 13. Kumvira iki? Ababyeyi. Rero akanga gakomeye ko muri iki gihe nuko urubyiruko rumaze kwibagirwa inshingano yo kumvira ababyeyi. Rumaze inshingano yo kumvira ababyeyi, urubyiruko rumaze kuyibagira. Niyo mpamvu kubwo kureka kumvira ababyeyi bagenda bakabona biroshe mu muvumba. Kuko burya umubyeyi aje kukubyara nuko yari afite uko akuruta, azi byinshi yarengeyemo kuruta ibyuzi, azi inzira nyinshi kuruta izuzi, azi n'uburyarya bwinshi kuko yahuye nabwo kuruta ubwuzi. Niyo mpamvu rero ababyeyi banyu igihe babahereza inama mukwiriye kuzumvira. Ababyeyi nabo bafite inshingano zo kuyobora abana babo. Turukwigana ijambo ritubwira ngo nguki ubukwe bwera. Rero dukwiriye kureka ba boyfriend batemewe n'ijambo ry'Imana, ba girlfriend dukwiye kubareka, ahubwo tugakunda Imana n'iki, n'ijambo ryayo, ahubwo tugategereza niba igihe kigeze, kuko ngo Adamu igihe kigeze Imana yamuhaye iki, umufasha. Ariko igihe kigenze gute? Kigeze. Suratangira kugira boyfriend ufite imyaka 12, uzageze mu myaka 20 bigeze hehe? Ndatinya kuzaba warabaye umugore wo mu rwihisho, ndatinya kuzaba warabaye umugabo wo mu rwihisho. Ni ikintu tugomba guteke, kandi icyo kigatuma n'ubukristo butaja mbere. Rero reka mbabwire, hari ijambo ngiye gusorezaho kugira ngo ibibazo bibazwe. Ni ijambo riboneka mu nama zigirwa itorero, rupapuro rwa 24. Soze amasaha nayo ndabona yansize. 24 inama zigirwa itorero. Ni haruguru hari ijambo ngo no kuvuga ngo buryo umukristo wese akwiriye guhitamo gukora ubukwe bwa gikristo, ngo yabona butazogera ngagahitamo kureka gushingirwa. Ninde wabishobora? Ariko njyewe reka mbisome. Njyewe cyanje no gusoma kwizera nuko umuntu turukujyana. Uwo mukristo wese turukujyana ngo akwiriye guhagarara kwihame byo kuzakora ubukwe bwa gikristo, yabona binaniranya akareka gushingirwa. Ariko se ninde wabishobora? Ariko sinje njyewe ngiye gusoma iby'Imana yagenze gute yavuze. Inama zigirwa itorero hari ijambo ngo 24. Uko niko uwizera yitanga ku bwa Kristo, yemejwe n'umutima uhana, kandi bigaragaza uko yitaye ku bugingo buhoraho akanga kuzabubura. Dusubire kuri iri jambo.
uko niko wizera yitanga ku bwa Kristo yemejwe n'umutima uhana, kandi bigaragaza uko yitaye ku bugingo buhoraho akanga kuzabubura. Yiyumvamo yuko ikimubereye cyiza ari ukugumaho adashingiwe kuruta gufatanywa mu bugingo bwe n'umuntu uhitamo iby'isi akabirutisha Yesu, kandi agaca indi nzira itari iyo ku musaraba wa Kristo. Umuntu ngo akwiriye guhitamo kureka gushyingirwa aho kugira ngo ahemuke ku nzira ya Bibiliya, aho kugira ngo yifatanye n'utizera, aho kugira ngo ace mu nzira itari ibyanditswe byera, ngo kubwo kuronka Yesu Kristo. Rero tube maso, twibuke ko tugomba kwikorera umusaraba. Gushyingirwa ni byiza, ni iby'agaciro, ariko nanone ngo bigomba kuduteshura inzira ya Bibiliya. Ariko ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Aha icyo biba bishaka kutwereka ni ikihe? Ni ukugira ngo tube abantu bazima mu mwuka, ni ukugira ngo twiyumvemo yuko dukorera Yesu Kristo kandi yuko tugomba kwitanga. Isubi nsorejeho ubutumwa ku basore, urupapuro rwa 14 kandi 436 436. Hari ijambo ngo urubyiruko rw'abakristo rukwiriye kwitonda cyane igihe rwubaka ubushuti ndetse n'igihe ruyihitamo abo rugira n'ubushuti nabo. Mwitonde, kuko ibyo uyu munsi mutekereza ko ari zahabu nziza bishobora guhinduka icyuma cyaguye umugezi. Dusubire muri iri jambo, urubyiruko rw'abakristo rukwiriye kwitonda cyane igihe rwubaka ubushuti ndetse n'igihe ruhitamo abo rugirana nabo ubushuti nabo. Mwitonde, kuko ibyo uyu munsi mutekereza ko ari zahabu nziza bishobora guhinduka icyuma cyaguye umugezi. Kwifatanya n'ab'isi bikunze gushyira inkomyi mu nzira y'imirimo yanyu mukorera Imana, kandi abantu benshi barimburwa no kwifatanya kubi bagirana n'abantu badashobora na rimwe kubazamura no kubahesha agaciro mu mico, haba mu by'ubucuruzi cyangwa mu masano ajyana n'urushako rwabo. Ubwoko bw'Imana ntibukwiriye na rimwe kugerageza kujya mu rugaga rwabuzanijwe. Imana yabuzanije gushyingiranwa k'umwizera n'utizera, nyamara kenshi umutima utarahindutse ukurikira ibyifuzo byabyo, bityo ugushyingiranwa Imana itemera kukabaho. Kubwo gukurikiza ibyifuzo byabo barahemuka, ngo maze abantu bakiroha mu bushuti bupfuye, amaherezo ngo bakazagera no mu gushyingiranwa kutemerwa n'Imana. Maze za ngaruka zose twamaze kubona, nanone urugo rutubakiwe ku bukristo ugasanga rufite ibibazo bikomeye cyane, agahinda karokamye abantu, maze amaherezo n'umuntu wari uzi ko ari umukristo ukabona ubukristo bwe burabuze, bitewe n'iyo mpamvu yubatse ubushuti budashingiye ku byanditswe byera, agira guhitamo nabi, amaherezo akoze ubukwe bwaciriweho iteka, maze ngo akabura umushyikirano afitanye n'Imana. Nimureke rero twifuze ubukwe bwera, kandi twifuze kugendana n'Imana, kandi twifuze guhunga ikibwanduza icyo ari cyo cyose. Ikigenza gute? Ikibwanduza tugihungire kure, tugihungire kure, kuko muri iki gihugu cya Amerika twasanzemo imico imeze nabi, aho abantu babana mbere yo gushakana. Ibyo bigatera intambwe no mu bakristo, ngo ni icyaha gikomeye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'ababyeyi. Kubana mbere yo kugenza gute? Yo gushakana. Babyita ngo ikinzi? Kubana mbere yo gushakana. Muri iki gihe turi muri
by'inege cyangwa tugendeye ku byadusomeye? Oya, tugendeye muri iki gihe kinyejana ibihari ku isi ntabwo tuvuga mu bakirisito ahubwo ibigendanye n'iki kinyejana biriho bimeze gute? yabyita umuntu boyfriend na girlfriend, ntabwo bavuga ngo umugabo n'umugore. Akenshi nyine bo bagira bati ngiye mfite boyfriend, ariko ntabwo baba ko nibuka hari umuntu turi mu kazi aramudamu waje kuganira noneho nuko nyine ari kuza kumbaza ngo ese narashatse ndabona narashatse, nuko ndamubajije arambwira ngo ndi kumwe na boyfriend ariko ntabwo yari yaba umugabo nyawe uko ushakana nawe, baracyashakisha bari gushaka umugabo, ari gushaka umugabo kandi bafitanye umwana, kandi bafitanye umwana. yego rero ngiki kibazo rero uwo muco uri mu isi turebye nabi wogera no mu itorero ry'Imana, kandi uwo muco ni mubi, kandi twasanze ngo uwo muco kuba ujyamo baba abahungu baba abakobwa barahemuka imbere y'Imana ndetse n'imbere y'ababyeyi ngo ndetse n'imbere y'ababakunda. Muri aya masaha rero Imana iduhe guhagarara neza, iduhe kumenya ubukwe bwera n'ubukwe bwanduye, ubwanduye tubuzibukire, ubwera ari bwo duhagararaho kandi tubushishikarize n'abandi, ndetse no kugira imico y'ikinyabupfura no kwitonda. Ibyo byonyine nibyo tuzajyana mu ijuru. Imana ibiduhe urukundo mu izina rya Yesu.